Uri kuri Gmail yawe urazi kandi hano add another account. Uzi hano handitse Google. Uzi kandeho aha ngaha baragusaba gushyiramo PIN cyangwa se fingerprint. Reka nge kiremo fingerprint yanjye maze mbashe gukomeza. Okay, turashyiramo fingerprint dutegereza aha ngaha biterwa n'ukuntu telefone yawe iba processing yawe processing. Iyo yihuta nyine ubwo birihuta yigenda buhoro biratinda. Anga kandi ufite na network kuna nuhu udafite network iranga so tuze hano ngo create account tuze hano kuri manager business manage business tuze dushyiraho first name aka kabiri kandi twandike muyobozi sebo dukomeze date of agenda May sorry 10/2 1990 agenda date mano na da not say bemeze muyobozi sebo gmail.com date mingi dukande next confirm your password kazi wanduhita ni ushaka nashyiramo iyo ushaka nyine deni dukore negisiti hano barakubaza ngo shyiramo nimero ya telefone aha ngaha kubwira ngo shyiramo nimero ya telefone iyo ushatse uyishyiramo cyangwa ugakanda hano hasi handitse skip imeri ukabageza aha ngaha ugakanda next ukakemeza term and condition ubwo tayari ubu ngubu imeri yawe iba yafungutse so kugira ngo umenye ko yafungutse babigenze ute kugira ngo umenye ko yamaze gufunguka tayari nuza hano kuri jimeyiri ugakanda hano hejuru sikoringa maso barakibona ngiye hano hasi muyobozi sebo yafungutse